Regio Maria, igitabo gisobanura Regio ya Maria, umutwe wa 24, abarinzi ba Regio, Yosefu mutagatifu. Mu masengesho ya Regio, izina rya Yosefu mutagatifu rikurikira ibisingizo by'umutima mutagatifu wa Yezu n'umutima utagira inenge wa Bikira Mariya, kuko no mu ijuru ari mu mwanya wa mbere ukurikira uwabo bombi. Yari umutware w'urugo rutagatifu kandi afite inshingano yibanze yo kwita ku buryo bw'akarusho kuri Yezu na Mariya. Uwo mutagatifu waruse bose akomeza kuri ubwo buryo kwita kuri Kiliziya, ari umubiri wa Kristu, no ku mubyeyi wayo Mariya. Niwe utera inkunga Kiliziya mu mibereho yayo yo mu bikorwa byayo, ari nabyo bya Regio. Ineza ye nticogora, ihoraho, ikarangwa n'urugwiro n'impuhwe za kibyeyi. Bikira Mariya wenyine niwe umurusha kwita kuri Regio. Niyo mpamvu uwo muryango ugomba kubaha no gukunda uwo mutagatifu w'imena, kugira ngo urukundo tumufitiye rurusheho gushinga imizi. Tugomba kwakira urukundo adukunda, tukamwiyegurira rwose, tukitwara ku buryo bugaragaza inyiturano n'ineza adahwema kutugirira. Ushidikanya ko Yezu na Mariya bamwubahaga bakamwitaho kandi bakamenya kumushimira ineza yose yabagiriraga. Bityo rero abaregio nabo bagomba guhora bamugaragariza urukundo n'icyubahiro bamufitiye muri byose. Umunsi mukuru wa Yosefu mutagatifu, umugabo wa Bikira Mariya, uhimbazwa buri mwaka ku itariki ya 19 Werurwe. Nanone buri mwaka Kiliziya ikizihiza umunsi mukuru wa Yosefu mutagatifu, umurinzi w'abakozi, ku itariki ya 1 Gicurasi. Utandukanye ubuzima bwa Yezu hano ku isi n'ubwo akomeza mu ngingo z'umubiri we, ari wo Kiliziya. Kuba rero abapapa baragize Yosefu mutagatifu umurinzi wa Kiliziya bifite ishingiro. Umurimo wakorera Kiliziya uhora ari wa wundi, akomeza ku buryo bunyuranye no mu bihe bitandukanye, kuko iyo arinda Kiliziya ya Kristu, abakomeza ubutumwa yari afite hano ku isi, maze ububyeyi bwe bugatambuka kuri ubw'Imana yari yarasezeranyije Aburahamu sekuru w'imiryango itabarika. Imana ntiyihutiraho, ntiyikosora, ntabwo itandukanye ibintu nta mpamvu. Dore byose bihorana ubumwe, bihora kuri gahunda ubutaretsa. Yosefu mutagatifu, umurezi n'umurinzi wa Yezu, akomeza kurera no kurinda abavandimwe ba Yezu, ari bo abakristo bo mu bihe byose. Yosefu mutagatifu, umugabo wa Bikira Mariya, Mariya na nyina wa Yezu, akomeza gufatanya na Bikira Mariya kuba umubyeyi wa Kiliziya yo hirya no hino ku isi. Icyo gihe rero umureje witangira umurimo wo kogeza ku isi ingoma y'Imana, ariyo Kiliziya, aba akwiye kwiragiza ku buryo bw'umwihariko wabaye umutwari w'iyo Kiliziya ikivuka, ariyo wa muryango mutagatifu Cardinali L.G. Suenens. Yohani mutagatifu, umwanditsi w'ivanjiri. Yohani ivanjiri yita umwigishwa Yezu yakundaga. N'urugero rwo kuyoboka, kubaha no gukunda umutima mutagatifu wa Yezu. Ntiyahwemye gukunda no kwisunga uwo mutima kugeza aho awubona utagitera kandi bawuhinguranyije. Ariko aba urugero rwo kuyoboka, kubaha no gukunda umutima utagira inenge wa Bikira Mariya. Yohana ubwe yari intungane n'umuziranenge, ameze nk'umumarayika, niko asimbura Yezu aba umwana wa Bikira Mariya. Ntiyahwema kumugaragariza rwa rukundo umwana akunda umubyeyi we kugeza ubwo Mariya nawe apfuye. Nyamara ijambo rya gatatu umwami wacu yavugiye ku musaraba rikubiyemo ihame rindi, uretse guteganya gusa ko Yohani yari agiye kuba umwana w'umubyeyi Bikira Mariya, kuko icyo gihe Nyagasani yerekanaga Yohani icyimbo cy'imbaga y'abantu bose, ariko cyane cyane abazamwemera. Bityo rero Mariya yabaye umubyeyi w'abantu bose, aba nyina wabo bavandimwe benshi. Yezu yari abereye umuvuka mbere. Yohani yari ahagarariye abo bana bose bari bavutse nyuma. Abo wa mbere uhawe umurage, aba urugero rw'abazamukurikira bose n'umutagatifu. Regio igomba kuyoboka, kubaha no gukunda by'umwihariko.
yohani yakunze kiliziya akunda n'uwitwa umwana wayo wese, yabitangiye bose byimazeyo ab'intumwa, yabitangiye bose byimazeyo ab'intumwa n'umwanditsi w'ivanjiri. Hanyuma hari ubugingo bwahorwa Imana, yabaye umusaserdoti uba muri regiyo, yitangira uwo muryango uharanira kugaragaza mu buzima bw'abawugize isura ya Bikira Mariya. Kiliziya yizihiza umunsi mukuru wa Yohani buri mwaka ku itariki ya 27 Ukuboza. Yezu abonye nyina ahagararanye na wa mwigishwa, abwira nyina ati, mubyeyi dore umwana wawe. Abwira na wa mwigishwa ati, dore nyoko. Guhera icyo gihe uwo mwigishwa mujyaniwe. Ivanjiri ya Yohana umutwe wa 19 umurongo wa 26 kugeza ku 27. Ludovico Maria wa Montfort mutagatifu. Iyo hakurikijwe ibindi byemezo bibuza abarejiyo cyangwa uturere kugira abarinzi bihariye, bihita bigaragaza ko izina rya Ludovico Maria wa Montfort mutagatifu rishobora gukurura impaka. Nyamara dushobora guhamya nta shiti ko nta mutagatifu n'umwe wamurushije uruhare runini mu iyamamaza no mu iterambere rya rejiyo. Igitabo cya rejiyo ari cyo Manuel, cyuzuyemo ibitekerezo bye n'inyigisho ze, amasengesho yayo n'ayagizwe n'amagambo ye bwite. N'umukurambere nyakuri wa rejiyo. Uwo muryango rero ufite inshingano zo kumwiyambaza. Décision de la Légion plaçant le nom de Saint-Grignon de Montfort sur la liste des invocations. Kiliziya yamushyize mu rwego rw'abatagatifu ku itariki ya 20 Nyakanga 1947, ihimbaza umunsi mukuru we buri mwaka ku itariki ya 28 Mata. Ntabwo yashinze gusa rejiyo, ahubwo yayibereye intumwa, ndetse yarushijeho kuba intumwa kuko yabaye umwarimu wa kiliziya n'umuhanga muri teolojiya, ikubiyemo inyigisho zihanitse zerekeye Bikira Mariya, kandi nta wundi wigeze azitekereza mbere ye. Yahereye mu mizi inyigisho zerekeye ubuyoboke, icyubahiro n'urukundo bikwiye Bikira Mariya, zisobanura ku buryo bunonosoye. Ab'intumwa yamamaza amabonekerwa yose aherutse kuba kugeza kuri rejiyo ya Mariya. Yiyemeje kuba intumwa yamamaza ko ingoma y'Imana yaje mu bantu inyuze kuri Bikira Mariya, kandi ab'integuza y'ubucungurwa abantu bari bategereje igihe kirekire, kugira ngo igihe cyagenwe nikimara kugera Bikira Mariya nyina w'Imana kubw'umutima utagira inenge aronyera isi yose umukiro. Federico Cardinal Tedeschini, archiprêtre de Saint-Pierre, discours prononcé à l'inauguration de la statue de Saint-Louis Grignon Marie de Montfort, le 8 décembre 1988. Ndabona rwose ko hagiye kwaduka inyamaswa z'inkazi zizaza zarubiye zishaka gucagagura aka gatabo n'imikaka yazisa n'iya Sekibi, zishaka no guconshomera uwo Roho Mutagatifu yakoresheje kugira ngo akandike, cyangwa zishaka kugahamba mu mwijima w'isanduku aho katazongera kugaragara. Ndetse zizagabana ibitero zitoteza abagabo n'abagore bazasoma aka gatabo kandi bagakurikiza inyigisho zigakubiyemo. Ariko ibyo biramaze, nta n'icyo bitwaye, ahubwo ibyo ngibyo mbonye bintera ubutwari no kwizera ko nzagera ku ntego yanjye, n'ukuvuga umutwe ukomeye w'ingabo za Yezu na Mariya, kugira ngo mu bihe by'akaga gakomeye bigiye kuza zizatsinda icyarimwe isi Sekibi na kamere yononekaye. Saint Louis Marie de Montfort, mort en 1716, de la vraie dévotion à la bienheureuse Vierge Marie. Mikaile mutagatifu, marayika mukuru, nubwo Mikaile mutagatifu ari umutware w'ingabo zo mu ijuru, arusha abandi kugira ishyaka no guhesha icyubahiro Bikira Mariya, agahora ashishikariye kumwumvira no gufasha abagaragu be. Augusitini mutagatifu. Icyo gihe cyose Mikaile mutagatifu yabaye umurinzi w'umurengezi w'umuryango Imana yitoreye, ari uwo mu isezerano rya kera ari n'uwo mu isezerano rishya.
n'ubu akomeje kuba umurengezi udahemuka wa kiliziya, ayirengera igihe cyose nta buhemu. Kandi niba umuryango w'abayahudi warayobye, ntibyamubujije gukomeza kuwubera umurinzi, ahubwo yarushijeho kuwitaho no kuwurinda, kuko n'ubu ukibikeneye cyane. Byongeye kandi ukaba ufitanye na Yezu na Mariya na Yozefu isano y'amaraso, kuko bawuvukamo. Regiyo yumvira Mikayire mutagatifu, arayibwiriza, nayo ikihatira mu rukundo kugarura no kuvugurura wa muryango Nyagasani yagiranye nawe isezerano rishingiye ku rukundo. Kiliziya ihimbaza buri mwaka umunsi mukuru w'umugaba w'ingabo z'Uhoraho ku itariki ya 29 Nzeri. Nk'uko igitabo cy'ibyahishuwe kibivuga, abamarayika bagira uruhare mu buzima bw'ubutatu butagatifu bubengerana ikuzo, bagenewe kugira uruhare mu mateka y'abantu iyo igihe cy'amagingo Imana yagennye kigeze. Umwanditsi w'ibaruwa yandikiye Abahebureyi aribaza ati: ese abamarayika bose si ibiremwa bigaragarira Imana yohereza abazahabwa umurage w'uburokorwe? Abahebureyi umutwe wa 1 umurongo wa 14. Ibyo nibyo Kiliziya yemera kandi yigisha bishingiye mu gitabo gitagatifu, kitumenyesha ko abamarayika beza batumwa n'Imana kurinda no kurengera imbaga y'abantu bahora basabira umukiro. Papa Yohani Paulo wa II, ikiganiro rusange yatanze ku itariki ya 6 Kanama 1986. Gaburiyeli mutagatifu marayika mukuru,